Kera nuko byagendaga iyo washakaga kohereza amafaranga byadusabaga gutegereza iminsi n'iminsi tukizera ko amafaranga azagera ku gihe kubo yoherejwe nta kibazo cyangwa impagarara zibaye inshuti n'abavandimwe barategerezaga ubundi byagera ku gihe cyo kwishyura ugasanga tumara umwanya munini ku murongo ugasanga iduka rirafunze nta mayini tusigaranye ntitwashobora guhamagara inshuti ngo tuzibazaho ikirori cyabereye ariko ubu hamwe na Airtel Money ibyo bisigaye byarabaye inkuru biroroshye bifite umutekano kandi kwishyura nako kanya reka nibyo se ukoresheje Airtel Money ushobora kwishyura ibyo ukeneye byose nta mwanya utakaje w'abavandimwe n'inshuti ubu ushobora kugura amayinite igihe cyose naho nshakiye ubu nta kirori na kimwe nkicikwa oroshya ubuzima hamwe na Airtel Money ifite umutekano kandi irihuta cyane